Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namwe bakristo mudukurikiye ndabashuhuje amahoro y'Imana bane namwe. Amazina yanjye nitwa Mariam Anik. Ndabashishikariza gushyigikira channel yacu ya F1 Rwa TV. Mukore subscribe mugatambika hirya mugakanda hari akazogera kugira ngo mubashe kujya mubona notification zose. Mukoreshe ya kandi mwibuke kuduha ibitekerezo byanyu muri comments kugira ngo tugume kubaha byinshi kandi byiza. F1 Rwa TV. Factory 1 Rwamagara TV.